Mwiriwe bene data, tubahaye ikaze uyu munsi ku gicaniro cy'umuryango. Imirongo y'ibyanditswe yakuwe muri Bibiliya yera ndetse n'imirongo migufi yakuwe mu bibwiriza byabwirijwe na mwene data William Mario Branham hagati y'umwaka w'igihumbi 947 n'igihumbi 965. Mu gihe muri kumvira ijambo ry'Imana, turizera ko muri buhabwe umugisha. Timoteyo wa kabiri, igice cya kabiri, umurongo wa 3 kugera ku wa 4. Ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Nta waba umusirikare kandi ngo yishyire mu by'ubugingo ngo abakinejeje uwamwandikiye ubusirikare. Someone asked me some time ago, shall we seek our gifts now for our ministry? Some Methodist brother who had just received the Holy Ghost, I said, no. Hashize igihe kirekire bambajije bati, twakagombye kongera gushaka impano zacu ubu ku bukozi bwacu. Bari bene data runaka ba Methodiste bari bamaze kwakira umwuka wera. Naravuze nti oya mwibikora. When you do, then God can't use you. I said the only thing to do is just go ahead being a Christian. God's called you, He'll place you just exactly where you belong. Iyo mubikoze, ubwo Imana ntishobora kubakoresha. Naravuze nti ikintu kimwe cyo gukora gusa ni ukujya rwose imbere nk'umukristo. Niba Imana yarabahamagaye, izabashyira neza ahari umwanya wanyu. Usually those who seek and try to get things, if God would give them something before let's see if some church. Usually the man that God calls is the man trying to run from Him, if anything. Bisanzwe abashaka kandi bakagerageza kwakira ibintu, iyo Imana iza kubaha ikintu rwose bagira ubwibone. Mu bisanzwe umuntu Imana ihamagaye ni umuntu ahubwo ugerageza kwihunga. Moses and Paul and different ones trying to get away from the call. But we find here that God, in spite of all the failure that Moses had done, He still had His hand on him and He called him. Mose na Paulo n'abandi bageragezaga kujya kure y'umuhamagaro. Kandi turabona hano ko tutitaye ku gutsindwa kose Mose yagize, Imana yagumye gushyira ikiganza cyayo kuri we kandi yaramuhamagaye ngo ajye gukora umurimo wayo. And what a consolation that must have been to Joshua when he heard God say, as I was with Moses, so will I be with you. Yamuhamagaye mu murimo wayo. Noneho mbega ukuntu ibyo byakagombye kuba impozamarira kuri Yosuwa igihe yumvaga Imana ivuga iti, nzabana nawe nk'uko nabanye na Mose. Although if I'm trying and I fail, God won't leave me. I don't have much confidence in anybody too afraid to do anything. I'd rather be found a failure than too lazy to try. Nubwo nagerageza maze ngatsindwa, Imana ntizansiga. Simfite icyizere cyinshi mu muntu ugira ubwoba bwinshi bwo gukora ikintu runaka. Singirira icyizere cyinshi ku muntu ugira ubwoba bwinshi bwo kugira icyo akora. Nahitamo gutsindwa aho kuba umunebwe wo kugerageza. One time it was said that the Ballard Flower Company hired a man and he was going to sign his name. And the man had no eraser on the end of his pencil. Rimwe bavugaga ko ikigo cy'ubucuruzi cy'ifarine cya Ballard cyagombaga guha akazi umuntu kandi yagombaga gushyiraho umukono, kandi uwo muntu nta gatimatima ka kireyo yari afite. And Mr. Ballard said to him, why haven't you got a eraser? He said, I don't make mistakes. He said, then I can't use you. Maze Bwana Ballard aravuga ati kuki udafite gome? Yaravuze ati ntago njya nkora amakosa. Yaravuze ati ubwo rero sinshobora kubakoresha kuko niba mukora amakosa, niba mudakora amakosa nta kintu muzakora. Nibyo? Imana ntibabaraho amakosa yanyu, ibabaraho ubushake bwanyu, icyaha cyanyu mwakoze ku bushake. Ukora icyaha nkana amaze kumenya ukuri. Ariko umuntu uzakora ikintu runaka azakora amafuti azagwa,
azakora amakosa, ariko niba yarahamagawe mu buryo bw'Imana, niba Imana iri mu mutima we, azabyuka. Used to be coming to the church here years ago, and they may be here this morning, a little man and his wife. They used to sing a song that thrilled me. Goes something like this. Hari umugabo muto n'umugore muto bazaga ku rusengero hano hashize imyaka. Birashoboka ko baba bari aha kino gitondo. Baririmbaga indirimbo yanjyanaga ahantu. Forgive me, Lord, and try me one more time. I'll be yours if you'll be mine. If I fall or if I fail, let me rise and try again. Forgive me, Lord, and try me one more time. I like that. Yendaga kuvuga ibi ngo, babarira mwami, ungerageze nanone indi nshuro. Nzaba uwawe nibura uwanjye. Ningwa cyangwa nkatsindwa, uzareke mbyuke kandi nongere ngerageze. Mbabarira mwami kandi ungerageze indi nshuro, ndabikunda. Every good soldier has to get wounded or hurt. But if he's still a soldier and got a purpose and something to fight for, he'll rise and try again. Any good soldier that cross will do the same thing. Kuko umusirikare wese mwiza ashobora gucika igisebe cyangwa se gukomereka. Ariko niba akiri umusirikare kandi akaba afite intego n'icyo arwanira, azabyuka yongera agerageze. Umusirikare uwo ari we wese w'umusaraba azakora atyo.